Hari uwavuze ati ane utubarize kuri aba bana bari mu muhanda abana bahura n'abantu benshi mu gihe cyashize bahuraga nabo wenda ubu ngubu ingendo ntizikinyi cyane nka mbere ati kandi abo bana bakaba baragendaga batungwa hanini no gufashwa n'abo bantu batambuka kuko badafite ukundi babaho cyangwa se bakaba barahuye n'umuntu wabafunguriye icyo gihe bakaba yarabasigiye kabutindi uyu munsi bakaba barimo bayihererekanya muri bwa buzima bwabo babamo busanzwe bunagoye ndetse noneho utubarize uti aba bana biragenda gute dushimye ko abandi baguma mu ngo aba baraguma munsi y'ibiraro biragenda bite nyakubahwa minisita ngira ngo iki ni ikibazo kinakomeye nagira ngo mugire ikintu mukivuga mu buryo bw'imbitse icya mbere ni uko imihanda ntibyara abana baba bagomba konka imiryango inzego zose iki ni ikibazo twahagurikiye dushaka ku buryo tugikemura burundu naho baba bari turifuza ko twabamenya tukababona noneho bagashakirwa igisubizo kuko imihanda yacu inzira zacu ntabwo zigomba kugira abantu nta muntu rero nta munyarwanda nta mwana w'u Rwanda wari ukwiye kuba atekereza ko ubuzima bwe buzaba ku muhanda akaba ari hakurira akaba ari harererwa niba hari aho biri tugomba gufatanya n'izindi nzego kugira ngo tubishakire igisubizo n'ubundi baravuga ngo hari igihe ikibazo cyiza ariko kikabyara n'ibisubizo ari ibi ari n'ibindi ntabwo rwose najya mu rwego rwo kubabazwa n'uko nta bantu bakijya ku muhanda abo bana bakaba batabona ifunguro ahubwo nakwifuza ko abo bana imihanda ntabwo ibyara ntabwo imihanda igira abana ntabwo abana bacu bakwiye kuba ari abana bo ku mihanda bashakirwaho baba bagashakirwa n'ubufasha bahabwa ahubwo na bya bindi twavugaga bya bwa bushobora gufasha bukenewe wenda umuntu agahera kuri aba cyane cyane ariko yabanje kubabonera aho bakwikinga